Musore wumva uyu N'ibyo musore bitutsi. Ndi umusore nkawe w'umusore. Uyu musore ndi kuguha amasomo atari nka ya masomo twahoze dusoma samutayimu tuyasoma dusuma. Ubundi iyi si sinzi uwayisi isi. Aha musore nasanze yitwa isi bamaso. Rero musore sha haba abasisita barasamye sisitemu ngo Iyi nta minota gusama. murayanyishyura, Uramenye ntabwo utaba naje umwasama. mu magambo. Nkahita nkwita cyasama. Ibaze kwitwa cyasama, cyasama wo muri iyi sama. Kingura sha, kingura. Umuntu akora ibintu bigishyushye, buriya imboga ntawe uzitesha, zifatira n'akazi. Niko. Ariko nawe manzi uduhenze ahari. Mahendo si byo, ubu hano i Kigali bitarakomeye. Manzi uduhenze Uyu munsi kabisa. najya vuba, ahubwo nigire ni. Kingura, ari kwihuta, ni ku biranguzo niho umuntu aba yabikuye. Nawe ameze nk'umusazi, buriya ngo umuntu ushaka kugira umusazi ngo agira vuba vuba yiwe. Agira vuba cyane. Niko kajya mu Burusiya barasa ibisasu nta gusenga, aho usanga amasega asekana urusaku nka Yesu itwara isubira isize isanga Uncle Austin w'isitimu na stila ari star usatura igisate kose itumi ya sitami. Ibi ni byo n'isutama ya mumamagariye? sultani umumotari amatora mu mutara nka motari w'Inyagatare murimo murajyayo. Tuze wicara tujye gukora. Mwana shaka igabanya. Kandi Mugire amasaha vuba. yanjye. Nababaje ngo murimo murajyayo. Mfite Shaka iminota igabanya mike hano, ivuze man. mwana akuwe Njyewe mfite iminota Mwana mike shaka hano. igabanya mwana. Twebwe twisumbiye umuntu, tugiye kujya, turi ku masaha, uradukingira iminota Masaha nishira uramwishyura. Mwana va mu Murakajya mu mujyi n'urugi urujyane mu muryo bawe kujyana utambike kwa kajya uhasanga amajyana ari kugenda mu njyara. Njyewe nabizi ndi mu bajyama banjye n'injyana Nonse, aha ni mu wamwandikira ubu mugiye mu busambanyi. Huye ariko kwinjiza umuntu no ku Njyewe masaha. ntabwo ari ubusambanyi, muje Okay. mu kazi. Ibisubizo ni Va mu bibiri. nzira rero. Urasubirayo urahaguma. Ah, arahajya hese arahaguma. Kagome mu rugo n'urugi urujyane ibyo bawe kujyana utambike kwa Umugabo kajya nyicira uhabona akazi. amajyana arimo kugenda mu njyara. Ndavuze ngo subirayo. Ariko iyi nzu ureba uyishyura wenyine? Ndavuze ngo nimuvaha. Ahubwo ngende nanakubwiye ngo nituza dusange. Ngo mubwire wa muhungu. Ahubwo ko wagumya. Njyewe nifitiye abakiriya babiri udatuma muri iyi minota. Cyangwa nawe tukongera. Abakiriya b'ibiki? Ndabona hano ushaka. Pa! Aho uciye bagucira umucoho igaceza umucezo w'abaceza bagucire ngo cyo bagushinje umunuko. Shobora hano mwaje mu wicaye. misi. Dore ndi byara mweru na muhima. We niwaba muhima uri bihemu, sindi kuguhima, ndi kuguhima uhora uhuma uzanahume uba uri hemne bakwima ihene. Aba ngaba mureba aba bakobwa ni abacuyi. Mwaritse. Uyu mukobwa Naje mu ntabwo ari kazi ngo umucuruzi. muntuke. Oya. Uyu nguyu. Mwaje ngo muntu. Uyu ni umwari mu Niba ibitutsi ngiye murabinyishyuriza. Uyu we ni ikibazo cy'ubuzima, nta nubwo Yava wenda mind mu nubwo wenda kazi. atanga kuri gahunda, ariko ni ikibazo cy'ubuzima, ntabwo ari Mfite iminota mikeya Reka hano. natwe mwana umubiri uba Nanjye washyushye kandi kandi nawe ndimo. urabizi mwana. Iminota 30 imaze kugenda kandi nayo murayishyura. Abasisita barasamye, basamye kurusha umukasi, baramoka kurusha amakasi bamaso. Rero umusore ejo nangwa ejo bundi utazahita urwara sida sayifirisi. Sida se njya byose yisomye. bikagusanga ukeze. Nyumvira niba Sida muri mutangiye Samira kuntu. afata sida yo muri Njyewe- Samira. Nibyo ndi kukubwira wa muhungu we, Wambonye ibaze. basida? Urabona mama yaradutaye, sibyo? Simubyibuka neza? Mva ndigenda. None mwishoye mu bakobwa. None ubu ngubu ubwo murabona nzabagwaza nkabivamo koko mwabahungu mwe mwangiriye mu nka mukuru wanyu. Ubaze reka dukuremo akanyuma. Oya, reka manze mbabwire. Ejo bundi ntabwo babafunze sinabataga 60,000 nari mbikoreye amezi angahe mu kiyede? Uyu muhungu. None musubiye mu busambanyi mwaba tugiye no mu Nutuma abakiriya busambanyi. banjye bagenda turaserera. Oya, wewe wenda nibe nawe uri mu kazi, uri mu kazi. Ko nawe uvuga Uvuga. umwikora. Utarankoraho nanyishyura. Oya, reka mbabwire mwabahungu. Ese undi mukobwa afite ikihe kibazo we? Wambonyemo sida njye? Oya, reka manze mbabwire. Dore hanze ahangaha abakobwa nk'aba ngaba uba usanga barwaye imitezi. Umbonyemo imitezi njyewe? Oya, ntabwo nyigushinje, ndimo ndavuga ngo abakobwa hanze ahangaha uba usanga barwaye imitezi, uba usanga barwaye za mburugu, mbese uba usanga we bose Ibi ni byo barashize. munyishyuriye? Uko aba si inyuma ntabwo aba ariko asa no ku mutima. Dore bitagutangaza uyu nguyu. Tugende noneho ndebe munsi y'umutima, ndebe uko ari. Sha oya, ntaho mujya sha, ndarahiye ndagacangana wicece gucururiza umuceri mu icuma mu cyuma Abakiriya baba gicukura amacumbi. bantegereje we. Ugiye no kunkubita munsi, ugiye kunkubita sha. Ugiye kunkubita, ntabwo muharenga. Fata imiti. Ndavuze ngo ntabwo muharenga. Oya, ntabwo muharenga, ntabwo muharenga. Murongore. Ni njye mukuru wanyu, ibyose ibyago byose ni njye biza bireba. Ntabwo muharenga, ntabwo muharenga. Reka tubyoroshye. Ngaho kuramo mpe noneho ndabona. Nkuremo iki? Kuramo mpe nyine. Nkuremo iki? Nyine ko simwirukanye se? Oya, Kuramo mpe. ibyo abana mwereka manze Ibyo ari mbere. kudura biduha. Kambanze mereke ejo bundi kamari sida siyo yamwishe. Njyewe wambonyemo sida? Tereza. Ntabwo agenda atagataga, si umutezi. Sida yo muri sama, nta sida. Abo bose ntabwo baturanye n'uyu mukobwa. Uyu mukobwa ntabwo wepfa hariya kwa yankurije. None se sida bayisharinga mu ntuza batahuye? Oya. Njye nakubwiye nawe. Ngenda babujije mwabana mwe, nyamara muyoboke inzira y'amasengero. Nta kibazo, reka ducane, reka ducane. Oya, ndavuze ngo naho mujye, ndavuze ngo naho mujye. Mbabwira igihe muranyishyura n'amasaha make. Ahubwo nawe Ntushaka ntushaka gusubira ibi, ntushaka. Aha ngaha ntabwo twaje mu N'ubundi nawe misigo no mu nitukugeraho. misigo, ntabwo aribyo mwaje. N'ubundi nawe Njye nitukugeraho. mwambanye amasida n'imiti. Ariko se kuko mwabana mwe, ngira kubahahira, ngira kubishurira, ejo bundi mwibye, none ubu ngiye kugerekaho no kubagaga. Ninde mwanzaniye aha? Mwana, umubiri uraryana. Ubu ngiye kugerekaho no kubarwaza, ngiye Tuza kuzicwa wa na nyanja we, tuza, tuza ariko. Ngiye kuzicwa n'agahinda pe. Ikibazo cy'abanyamagambo mwana we, kigabanya. Bipfira mu biganiro kure. Uretse nyengeye mu Ariko ubundi mumbwire neza, mumbwire neza, mwabyinji ubundi muba mwabitekereje gute? Nakubwiye utaduha umwanya ngo tuvuge, wowe wajya ucece ku wundi. Wowe umuntu aba yagiye yasumbye ku kiro, akigira gutya, akikoza no kuri farumasi, akanywa akanini. Rega nawe nashaka azaba umukiriya wanjye, ntacyo bitwara. Nawe umuntu ashatse Njyewe hano naje mu kazi. Ubu uri mu kazi? Ndi mu kazi abo va mu nzira. Umuntu abateyemo akantu Iyi k'akaviyo minota akarayanyweye n'ibintu n'ibyuma uvuze n'iki byose n'iki urabinyishyura. Okay. Urajya bigende bitewe. Ariko nizera ko Shaka ugabanya amagambo. Oya, ni byinshi muramwishurira, utambwira ngo n'uyu mukwishurira. Va mu nzira nigende. Va mu nzira. Nawe nsunika neza. Aba bana rwose barananiye pe pe pe. Ubu ejo bundi barabizi neza yuko nyina yadutaye, barabizi neza yuko ari njye ubamenyera buri kimwe, barabizi ko niyambika ubusa bakambara, nkabambika, nkabahahira, nkabanywesha. Ariko Mana, ngiye kuzicwa n'agahinda pe.